Kwizera Rasheri ni umubyeyi w'abana batatu. Atuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Nyarugunga kagari ka Kamashashi. Atuye mu kazu k'icyumba kimwe. Igice kimwe cyako cyahoze ari ubwiherero. Ku buryo ngo isaha n'isaha ngo hari gita akongeramo ibitaka. Uyu mubyeyi avuga kumwe mu bana be afite ubumuga bw'ingingo. Ku buryo ngo atabasha kubyuka aho ari bikamusaba kumuhora iruhande none ngo kubona ibibatunga byabaye ingume kuko ngo ubundi yasigaga bakingiranye akajya gufurira abantu none ngo asigaye abasiga agasanga umwana ufite ubumuga yirumye ariko ngo no mu kugenda bafite impungenge yuko yanasanga baguye muri uwo mwobo uri mu nzu ikibazo mfite ni icyo umwana ufite ubumuga nkabona afite ubushobozi bwo kumuvuza ntago yicara nta kintu yafata usibye kumuheka no kumuryamisha gusa Rasheri avuga ko yari yaratangiye kuvuza umwana we mu bitaro by'i Kanombe bakamukorera kine ariko kubera ubushobozi yerekeyeho kumuvuza nyamara ngo umwana yaratangiye gukira ariko ku mpamvu zo kubura ubushobozi nta kibasha kumuvuza bitewe nuko ngo nta n'ubwishingizi afite ari mu cyiciro cya kabiri yifuza ko wagira umutima utabara yamufasha kuvuza umwana we kuko abaganga bamubwiye ko abonye ubushobozi yamujyane gahini umwana bakamuvura gakira gusa icyo cyumweru bamukoreye nanubu baracyabigendera kuko intoki nago zarambukaga ariko zisigaye zirambuka n'ijosi rye ryatangiye gukomera kuba wakeretse wenda ari umuntu nza akangirira impuhwe kama magara yenda kama icyo nekera abana singibasha kujya mu kiraka kubera ko umwana nayo nsigaye mbakingirana ngajyayo naza ngasanga yirumye intoki biba bisaba ngo mube hafi muterure muheke naga bashaka ko musiga nk'ibihumbi 500 wenda nkaba nakishyuramo mituweli narangiza ngahita naka transfer igigahe cyangwa igatagara ubukene bw'uyu mubyeyi no kuba atabona uko avuza umwana we ufite ubumuga binemezwa n'abaturanyi be bavuga ko uyu mubyeyi ari mu cyiciro cya kabiri n'akazabamo ngo nako yahawe na nyina nabwo bigizwe mu ruhare n'abayobozi b'inzego z'ibanze ashobora kubasiga agiye nko gushaka karakari yasiga igira umuntu nzara akamuhanga 500 ariko agira impungenge za kiracyo bukiri muhariya ko bibaye neza nyine mwamufasha tukaraba wenda ko abana be bakwegera hesho ikibazo kiremereye ni ikibazo cy'ubumuga afite cy'uburwayi na urabibona uyu mwana yakagwiye kuba atangira garidene ariko no kwicara akaba atabasha kwicara numva ko ni ikibazo kitoroshye umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga mu Rwanda Ndayisaba Emmanuel ku murongo wa telefone yavuze ko batari bazi ikibazo cy'uyu mubyeyi ariko ngo bagiye kugikurikirana abangabo nyine dusanze baribeshye mu byiciro cya mbere nuko dusaba ko babisubira mu tuvugana n'inzego z'ibanze bakabikosora hanyuma akabona serivisi nk'uko abandi bazibona uze kumumpanda mwibariza n'amvuye neza amibisobanuro Kwizera Rasheri usaba ubufasha bwo kuvuza umwana we ugize imyaka inatarabasha kweguka haryamye asaba umugira neza wese wamufasha kuvuza umwana we ko yamuvugisha kuri telefone 0787781344 kugira ngo abone ubushobozi bwavuza uyu mwana agende nk'abandi